Igihe cya Wa munyamakuru wo kuri Rugaju. Radiyo Rwanda. Noneho turakaze, ntabwo tworoshye. Ahubwo niyo nahuye muri Mubagushyize hoteli muri nize kiriya sale hoteli aho ahantu mugiye muri gutahamo. Bakabatereka no mu yindi arena, Bruce Melody na The Ben, ngo mwabarusha abafana. Ni ukuri. Oya. Niko bimeze. Ariko se, Reka dusenge cyane, hari igihe perezida wacu azadutumira. Oya, arabatumira ahubwo vuba aha. Cyo njyewe None se yaguhamagara gute? namwisabira inzu yo kubamo. Yadutumira. Wowe wenyine? Oya, abatumira ariko, oya, abatumira. Mubwiye gutyo Nzovu, niyo mpamvu asigaye apfa gushyiramo Knowless ebyiri, ahageze hose njye ni umusitari ba, niyo mpamvu bagiye kujya bagukubitira ubusa. Nkubitwa nande se usibye abagore bankubita? Hari umugabo urankubita? None se ko nuri umusitari ukaze, ukajya wari gukubitwa n'indaya zo mu Gashyekero? Si ibyo. Wumva ngo urarenze nanone koko. Yego, abafana turabafite pe, ariko nanone nawe ujye ugabanya kiryo, kuko dusigaye dutembera ahantu Nzaza mu Gashyekero, ahantu kubitirwa tugeze Kidomo. hose ngo njye ndi umusitari. Noneho mukubitirwa umunsi. Noneho bamara gushyiramo Knowless ebyiri ngo ndi umusitari bantu, ngo njye ndarenze bantu. Izo confidence bantu, Nzovu, ujye uzigabanya kabisa, njye ntabwo nzikunda. Ntabwo nkunda ikintu cy'ubwiyemezi. N'ibyo ngewe baba bari kumbwira ngo ndarenze, ngo ndarenze se, ndenze iki? Mfite iki? Ngo najya kwigereranya na Bruce Melody na The Ben koko? Mpuriye n'abari abagabo. Abo banyamakuru. Abagabo bafite amafaranga. Mubwire aho muhuriye. Abagabo bimereye neza. Muhure mwese ko Kumva muri ngo abantu. Kumva ngo mfite abafana, wagiye Ariko abafana baragukunda si Oya, uziko abafana bagukunda kuruta Bruce Melody? Ntihazagire unkunda. Bagukunda kuruta Bruce Melody. Ngo urankunda, ndi inzererezi hano. Nta kintu bagufasha, ahubwo babyumve bagufashe. Nta support mbakeneye. Uyu urayikeneye. Ariko ntihazagire uza Ntuza. kumbwira ngenge kwishyiraho Ndahiro confidence Valens nyizi za Paparazzi. Nzovu, ugera mu kabari mu nkweto Knowless tubiri ngo ngende umusitari ba. Ndahiro Valens Paparazzi, Nzovu. Ibyo rwose njye nicyo kintu nakora. Nzi mabuja Mutoni Mana Asiya, yanjye. nanamushimira cyane nijoro. Nijoro. Nijoro akamesaje, mabuja asante sana. Ushyikira Tutamubwiye. amafaranga ujya utangura akanwesi kangiye yonyine afite dupfa icyo unyangira. Ese ko turi ku kazi, nidutahura kamwe kakarimbo kagufi bita Gatarina. Gatarina, katuririmbe ushaka ko tuba tugakora ariko. Ntabwo nashobora kukaririmba. Kubitaho akantu Gafite gatoya. beat ya danger. Akantu gatoya. Ngashobora kabisa. Akantu gato cyane. Katarina bebe, sukari ngana lingakayo, Katarina mukobwa mwiza, my tomato beat, Katarina ye. Gatarina, walayi bilayi. Ngo haba sida, ngo ntajya ahageza da, haba sida, ngo ntahageza, niko ajya yivugisha ngo ntiyafungwa. Ejo bundi baradufunganye ngo ntiyarwara, ngo afite amaraso ya O, ngo niyo mpamvu utafite. Arafunzwe. Baraye muri sale. None si waraye mukambara ipingu, ntabwo uba wafunzwe? Nubwo wafungwa amasaha 2 uba wafunzwe. Ariko Niba baradufunze 24. Nzovu si inshuti Gufungwa yawe? ni ugufunga. Nzovu si inshuti yawe? Kiriya kihebe cyo wa mugani we kizamwica. Sinzongera kubyivangamo. Aba bantu barakundana, dore umupira we niwe yambaye akimara gufungura. Yawunguriye. Uyu ni wa mama kwica. Aba bantu ahubwo wivanze mu byabo, waba ebana ugiye kubasura. Kwa Nyirabitanga yaramwishe. Yaramuhitanye, wabonye ukuntu nitambika. Uritambika. Sinzongera kwitambika ebana. Aba bantu bafitanye urukundo rudasanzwe. Ya, ni sawa, ni sawa kabisa. Umeze neza? Umva, ndashima Imana cyane. Ndabona Kabisa. wicaranye n'abasaza. Abasitari, abasaza. Abasaza muri aka gakino. Ngo ni sawa kandi. Mwebwe ni mwebwe. Ni mwebwe, ni Uko twebwe. yifuza. Mwebwe ni Yaka. twebwe. Ya. Biteze. Ebana, ibintu ni amahoro, turashima Imana. Urabona akagoroba kameze neza, akavura karahise, we are very good, ibintu ni sawa. Akagoroba ubuse ni ka kagoroba bita akagoroba k'ababyeyi? Ni ak'abagabo rero, ni akagoroba k'abagabo, k'abapapa. Tube ko tugiye guca. Tapeyisi, tapeyisi yaka. Ese Dr. He nta ringaruzi? Eh? Nta ringaruzi? Ah, nzi Swahili gusa. Narangiza ngo zirengera Najua Swahili, ngo wakire lakini Yaka. Lingala, Ngo wakire Yaka nko muringara. Ah, hapana. Yaka, Ahubwo nanyigisha. suhuza abantu muringara. Nga napesi mbote mpe nalingaka bino fort, kutu bato mpenza boza na Goma, bozala ekengi mpona wazalendo wana. Wallahi. Bosala wazalendo wana, bato mabe, bamibi wana, sengeli mpenza bozala Jewe na bango nzi biso ekengi. gusa. Uzi biso? Bisona gayi. Bisona ngayi. Bisona ngayi. Muvuze mbisona ngayi, nibuka akabari kamwe kari i Remera, Nyamirambo, bakitaga Mbisona ngayi. Mbisona gayi. Nganda na cyangwa Biso. Ngasa na Nganda na Biso. Nganda na Biso. Bisona akabari. Tango balobi. Akabari kacu. Akabari kacu. Bongo na maboko, masoko na mbeto, amafaranga mu ntoki, amabuno ku buriri. Amabuno niyo ashaka. Amabuno- Kwa kundi nyine ujya ku ndangamirwa, indangamirwa akubwira ngo mbongo na maboko, oya wowe ahubwo kwa kundi uba ugiye gutereta indangamirwa, amafaranga mu ntoki, amabuno ku buriri. Amabuno Mbongo na araryama. maboko, masoko na mbeto. Amabuno araryama ariko Masoko amaboko na mbeto. ntaryama se. Masoko na mbeto. Kandi amaboko Amabuno ngo ni apfumbase masoko. Amabuno ni masoko na mbeto, mbeto ni uburiri. Mbeto n'uburiri. Mbongo amafaranga na maboko. Naho se masoko hari na ukuntu mbeto. uzaririmba ngo monde ya beto, monde ya bénéfice. Ni ukuvuga yavuze ngo monde ya beto ni isi ikomeye nyine, kuba kuri isi nyine isi irakomeye nyine, Beto. irakakaye. Niba kwa kundi nyine kuba kuri iyi si ni ugufunga imyuka, monde ya beto ya Monde ya bénéfice. bénéfice. Nonese kuki bavuga, oya, izi mpamvu bincanze, kuki bavuga ngo abayedi umuntu arimo kubaka etaje, ariko ngo bamenye beto? Nyine beto ni ikintu gikomeye. Gikomeye. Iyo yavugaga rero ngo monde ya beto, yavugaga ko isi ikomeye, isi iruhije. Ntibyaba bishatse kuvuga Nzovu, monde ya beto. Wowe usibye Ikinyarwanda, Ni ni uruhe rurimi ni Ikinyarwanda nzi umetiriza? gusa. Ni ukuvuga ngo uvuga ururimi rumwe Oya, nk'ihene. njye menya ururimi bitewe n'igihugu ngezemo. Numvise ejo bundi yagwavuga ngo arenda kubatumira we na Yakibuganda. Aratwemera cyane, yavuze ko Twoherereza agacupa abantu tubanze. Yago, ohereza abahungu bawe agacupa. Yago aratwemera kandi Ndabizi ikiganiro azakireba. Azakireba. Yago ni bofure wanjye. Agacupa kabisa, Yago. Umugore wanjye avuka Itabagwe, ni mushiki wa Yago, niyo mpamvu Yago anyemera, ni bofure ndanagusuhuje cyane. Ngaho musuhuze mu kigali, mugambe ngo jye bareko. Njye bareko basebo. Njebure ko njebure iki? Njye bareko basebo. Njebure ko wasebo. Yako ndagusuhuje, bofure ndagusuhuje. Yako. Izina rya Yesu Kristo. Yago. Baravuga ngo my brother in law, jye bareko. Mara indi Brother in law. Braza, ndagukunda cyane Yago. Braza. Mbese ubu Yago, Braza in law. Nanjye ngo Yago yaka. Wowe ugeze Uganda, urugero ugeze kuri basi, uravuze ngo ugiye kureba Yago, wakatisha uvuga ngo ugiye he muri urwo rurimi rwaho ugiye? Abantu uriya rurimi rero nanjye rwaranyishe kabisa, nubwo mvugira ingara, cyakora nagerageza kuvuga agaswahili. Oya, hari abavuga Swahili. Reba. Hari bavuga Swahili. Swahili. Barayikoresha. Hariya kagaswahili kanjye kigoma kakandi kandokora hariya. None se ugiye kubwira umuntu nko mu ruganda, uzi ukuntu bavuga, ugiye kumubwira ngo mwaramutse, uramubwira ngo wasizotya? Wasiziodia. Wasusotia. Mwasusiotia. Gutyo neza kabisa, bivuze neza. Mwasusiotia. Urimo kumusuhuza se? Mwasusotia. Nyine mwasuze gute? Mwasuze gute? Yeah. Ye nagira ngo aramutse. Niko bavuga nuko. Mwasuze gute, mwasuze? Mwasuzotia, otya ni gute? Ne gusura ni ukurya, mwaraye mute? Ese Yaka, Mwasusiotia. Yaka, Dr M mubona ute? Dr M ebana, Dr M nawe ni mubi cyane, ntabwo yoroshye. Opa. Imihanda arayizi. Imihanda. Imihanda arayizi. Ahubwo se amaze gupfusha umugore mwaramuyagiye? Opa, opa, Amaze gupfusha umugore. Twarahageze ariko. Barahageze kabisa. Twarahageze, nandi kumwe na Mbese njye mfite Excelage, ikibazo. yari ari kumwe na Sawa Sawa. Umugabo Ariko umugabo yapfushije umugore, ko iki bavuga ngo umugore wapfushije umugabo ngo aba ari umupfakazi? Mbese umugabo wapfushije umugore we bavuga gute? Ni umupfakare. Ni umupfakare we, ntabwo bavuga umupfakare, ni umupfakare. Ubu Dr M yabaye umupfakare. Wallahi billahi kabisa, use ko mutaraza no kunsura no mu rugo, byibura ngo munamuze amarira byibura. Ko tutahazi? Aha ni Boyi, hariya bahita ni Boyi. Ni Boye? Eh. Hafi y'umurenge se? Oya, ku kagari. Ku kagari neza. Eh. Wegereye na eto. Oya, turi ruguru. Ruguru. Tuzagusura ntaribi. Uzamusure, yari arimo no gushaka undi mukobwa asimbuza dore imbogo. Simbuza Valentine. Element se ko yamucitse? Oya, Ngo ntabwo ari uwanjye. Yashatse. Reka, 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 reka. Bagiye utamubamo inzovu. Sembye. Nzovu Naraye ntabwo yarabigerageje biranga. nabyemera. Eh? Nzovu yagerageje kubomora Element biranga. Reka njye bwamuhaye. Nyamirambo ngo muhasenyise, areka umukobwa yagara ako. Nzovu nabonaga uriya mukobwa akwiye 500 kweli senyise. Ibiceri 500. Bitewe n'ubuzima Ibiceri yari arimo 500. kiriya gihe, 500 ni menshi da. Reka njye ni nka dezi, ni nka dezi. 500 yari ayo ngayo. Ahubwo yari kugaruza. Ariko iriya ni imitwe. Umuntu avuye i Nyamasheke iwabo, nimba ari i Nyamasheke, aje guhiga ngo Element, none ashatse undi mugabo Element. Vuga Element neza, Element. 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 Element ubundi. Bari abakobwa nabo bigize gutya ngo uwo bita uriya mwita nde, uriya wavuze ngo aratwite ntuza. Nuza. Josiane agize gutya ngo Josiane, oya. Ni Josiane, si Uriya Josiane. wa Juno. Joyeuse. Joyeuse wa Juno. Joyeuse agize gutya ngo afite ngo umudiyasipora ngo wamutenze, ariko sha abadiyasipora namwe mwaragowe. Waba ufite ariya amadolari uba wazanye i Kigali ugaterura umukobwa usa nka Nzovu inda koko? Oya. Eh? Nzovu, wowe uri bwiza man. Nzovu uri mwiza. Wowe uri icyuki. Ariko Nzovu, uzi ko ejo bundi numvishe mu kiganiro kuri Radiyo Rwanda mu rubuga rw'imikino, sinabikumvishe, bavuga ngo abasitari ba mbere muri iki gihugu Ni Nzovu na Yaka. Nzovu na Yaka, ntiwabyumvishe? Nibyo. Rugaju Rigani Cya wo munyamakuru wo kuri Rugaju. Radiyo Rwanda. Noneho turakaze, ntabwo tworoshye. Ahubwo niyo nabonye muri Bagushyize hoteli muri ndetse kiriya sale hoteli aho ahantu mugiye muri gutahamo. Bakabatereka no mu yindi arena, Bruce Melody na The Ben, ngo mwabarusha abafana. Ni ukuri. Oya. Niko bimeze. Reka dusenga cyane, nta gihe perezida wacu azadutumira. Oya, arabatumira ahubwo vuba aha. Kuko njyewe None se yaguhamagara? namwisabira inzu yo kubamo. Yadutumira. Wowe wenyine se? Oya, abatumira ariko, oya, yabatumira. Yaramubwiye gutyo Nzovu, niyo mpamvu asigaye apfa gushyiramo Knowless ebyiri ahageze hose. Njye ni umusitari ba, niyo mpamvu bagiye kujya bagukubitira ubusa. Nkubitwa nande se usibye abagore bankubita? Hari umugabo urankubita? None se ko nuri umusitari ukaze, ukajya wari gukubitwa n'indaya zo mu Gashyekero? Si ibyo. Wumva ngo urarenze nanone koko. Yego, abafana turabafite pe, ariko nanone nawe ujye ugabanya kiryo, Ariko nanjye ko dusigaye dutembera ahantu Nzaza nkubitirwa mu Gashyekero, ahantu no tugeze kubitirwa. hose ngo njye ndi umusitari. Noneho mukubitirwa umunsi. None bamara gushyiramo Knowless ebyiri ngo ndi umusitari bana, ngo njye ndarenze bana. Izo confidence bana, sha Nzovu ujye uzigabanya kabisa, njye ntabwo nzikunda. Ariko Ntabwo nkunda ikintu cy'ubwiyemezi. Nibyo ngewe baba bari kumbwira ngo ndarenze, ngo ndarenze se ndenze iki, mfite iki? Ngo najya kwigereranya na Bruce Melody na The Ben koko, mpuriye n'abari abagabo? Abo banyamakuru Bafite Abagabo bafite amafaranga. Ubwo rero muhuriye. Abagabo bimereye neza. Muhure mwese ko Kumva muri ngo abantu. Kumva ngo mfite abafana. Nashakasha. Wagiye wita- Ariko abafana baragukunda si Oya, uziko abafana bagukunda kuruta Bruce Melody? Ntihazagire unkunda. Bagukunda kuruta Bruce Melody. Ngo urankunda, ndi inzererezi hano. Nta kintu bagufasha, ahubwo babyumve bagufashe. Nta support mbakeneye. Uyu urayikeneye. Ariko ntihazagire uza Ntuza. kumbwira ngenge kwishyiraho Ndahiro confidence Valens nyizi za Paparazzi. Nzovu, ugera mu kabari mu nkweto Knowless tubiri ngo ngende umusitari ba. Ndahiro Valens Paparazzi, Nzovu. Ibyo rwose njye nicyo kintu nakora, nzemera ko ndi umusitari nanjye mfite barabasi Ya Bruce Melody. nzayivana. Uzayivana he? None se wakabimenya, bazajya bagushika ngo Washimye duke bazajya bagushika ngo Oya. uri umusitari, nawe ugende wihara mu makarito. Ikibazo ahantu kiri, ejo bundi babakubise inote za danger, muyoboke bakubise inote za danger. Niyo Bosco yamuhaye 35,000. Ngayibaze, ariko numvise mu gitondo muri gukora ikiganiro, numva ngo Nzovu ngo sinzi ingano yayataye, ngo niba byaragenze gute? Telefone ndayifite. Oya, Nzovu, Iri he? telefone arayifite. Ishyire hano. Njye sinjya nyigendana. Oya. Nzovu uri iniga yanjye kabisa. Iriya telefone barayiriye. Kuva avuze ngo kuva yakavuze ngo arayifite. Njyewe Nzovu Arayifite. Ariko nibyo yakaranganya. Ariko Nzovu, njyewe n'izina ry'Imana mbara ngo usabe ikintu kimwe: ibintu byo kujya wiyemera ngo uri umusitari, bari ibyo bintu bigabanya, nta kintu wifitiye. Ntugire n'ahantu urara. Nese nzara ku gasozi. Warangiza ngo uri umusitari. Nzara ku gasozi. Ese mama Sandrine se Urara mu rugo rw'abandi. Kwa Mama Sandrine. Baragucumbikiye. Iyo utaraye muri ruriya rugo hariya bagucumbikiye, Nujya no urara kubonana ku na ndangamiro. Ariko izo confidence, ugera mu kabari wanywa Knowless ebyiri ngo njye ndi umusitari bantu, ngo njye nayaka ngo turabasitari, mbabare njyewe kujya unshyiraho ibyo bintu ntabwo. Erega aragukunda. Oya. Aragukunda. Ubu se ko nta ndangamuntu ugira, hari umuntu uragufata mu mukoro? Nuko muba muri kumwe. Ibyo wakwitwaza wowe. Nuko muba muri kumwe. Wambaye ingofero wayihinga. Uzajya wumva bakuvuze Asaba hariya atari umusirikare ngo mwiza, umusitari. Nugera ahantu abantu nibavuga ngo dore abasitari baratambutse, Ariko Yaka, Ahita atera utundi Yaka, hejuru. Yaka, kuvumburwa. mba mubaza. None Aka- ikintu mpfana Nzovu, uzi Nzovu muri kugenda n'amaguru, urabizi ukuntu azwi. Eba niyo turi kugenda n'amaguru, tukavuga ati wenda dutembere n'amaguru, tugende dufata akamoto, abantu bagenda baduhamagara, Nzovu akagenda basuhuza. Nzovu wagenda usuhuza abantu bose baguhamagara, twazagera iyo tugiye. Nzovu ntabwo wamuhamagara ngo abure kuza kugusuhuza, nta nubwo yazagera iyo Ejo agiye. bundi yagiye kurya udushyimbo twa mitu twa 200. Baza Abantu kumucungira. baramushunga na capati. Ese ntibaba bazi ko n'umunsi ashobora kurya utuntu twa make nimba ufite 500 yawe? Nibyo mpamvu Ntiwarariye. Urumva, niyo mpamvu njyewe ibi bintu byo kuba umusitari wa mugani binambangamiye. Ejo bundi nari nifitiye senyisi, ngeze hariya nsanga ahantu abamotari bajya gufata udushyimbo twa turuwasa na capati ebyiri. Nari mfite nka magana angahe, nagira nifatira udushyimbo twanjye twa turuwasa n'uducapati tubiri. Reba, abamotari bose barancungera, n'abari bari mu gikoni batetse baraza banyuze ngo n'umusitari si ngo jya arya udushyimbo. Muba muzi ko tutari abantu nk'abo. Inkoko n'agasamaki. Ibintu birambangamira. Abazi gukora isamaki. Noneho unyura ahantu ugatinya no kwirira agasheke ku muhanda, ukaba utajya no Yaka, kwigurira singiye akafuka ngo uze kukubeshya, kurisha. Nanjye ibyo bintu bijya bimbaho, man. Ntiri kubaho. Urumva nkagenda none ngiye gutega nka moto, ariko ni itaye yanjye iba imeze nka taye y'abakire, kandi eba ndi umutindi nyakujya wandi wo kubabarirwa, man. Urumva, man, namugera imbere nkamubwira ati: "Ebana ngiye Kagugu wenda." Nkahita ngo ni bitatu. Uzemere kuri umusitari basi ufite Uretse wumve gatoya, agahita ambwira, urumva Yaka, agahita ambwira ngo manza wumve, agahita ambwira ngo ni bitatu, man. Ibaze kuva Kicukiro Niboyi kuza ngaha Kagugu ngo ni bitatu. Nkamubwira se ngiye he? Ngiye mu Tuba mu gutega. Ibyo bintu nkumva, man, Wagira ngo nkumva ugiye mu umujinya ntara. urangije byatari. None Buriya Nzovu butike ibibazo wazanye ahura nabyo, yaciye Dr. M. bitatu, man. Dr. M. Ntambwira ati Uzi ibibazo ntabwo Nzovu ahura nabyo? Anyuraho no kuri moto, umuri inyuma agenda amukamera, nkajya kubona nkabona kuri TikTok. Yeee, narakabonye nanjye. Nzovu yatwi. Nzovu buriya wowe wananiye no mu muhanda. Uzi unyaga hariya, yewe, ibintu bya Nzovu we noneho arazwi buriya utemberanye n'aba bagabo Kanyombya, noneho Kanyombya na Nzovu umutemberanye n'amaguru, nibwo wavuga ati aba bantu ntibasanzwe. N'aba bose barahagarara, n'amamodoka bagahagarara, bagashaka no kugonga. Ariko Nzovu, n'ikibazo ugira kiruta ibindi? Ni iki? Ni iki? Ikibazo ngira? Abafana benshi. Ikibazo ngira kuba ntambuka, bakavuga ngo Nzovu ngo agiye kubomora abagore. None basigaye bavuga ngo Nzovu ngo kubomora ibimama bifite amabuno bifite iki? Kandi nta n'uwakubomoza mu Niyo wabomoza se? Umugore w'umugabo yakubomoza se? Bagufunga. Ese nta byana bya danger bijya binakurabura ngo bibindi bikubwire n'iki? Bya byana by'ibisileyi birenze. Njya nibomora bariya indangamire. Reka jye. Kandi DJ Flash yarakubwiye ngo umubomoze akaguha n'amadolari. Wa mukobwa, ariya amadolari se we yarayampaye se? Oya. Yarakubeshye. Niyo naramushubije aha. Noneho utekereza Yaka, urumva Linda yaramubwiye ngo bajye mu cyumba bakore iminota 40, Yaka aratitira. Yaka, kwiga umuntu wabaye umusirikare. Ninde yarabimbwiye njyewe? Muri mu kiganiro, akavidewo ndakakwereka nidusohoze. Niba yaranabimbwiye ko ari uryoshya ikiganiro. Wahita umumenagura. Linda buriya yapfa kunsamuza. Urwego rwa Linda, urwego rwa Linda ni Yahita amushwanyaguza. Linda buriya yapfa kunsamuza mwa bantu, ariko nsamuje namubomoraga. Sindi umuntu se akaba Yaka, umukobwa. Duterere story. Gusa wenda ntiyapfa kuma, ariko nsamuje se namushwanyagura. Nzovu, Yaka naduterere story uburyo wavuye mu gisirikare ukajya mu gipolisi byagenze gute? Ni ukuvuga ngo icyo gihe impamvu navuye mu gisirikare nkajya mu gipolisi, icyo gihe abasirikare twari turi kuvanga, hari mu 2004. Icyo gihe twari turi kuvanga RCD oya, ni RCD ya guverinoma, oya, ni CNDP, nako CNDP ya Nkunda. Na guverinoma ya Kabila. None abantu bari kubona deployment za kure, kubajyana mu ntara za Kindu, za Kasayi, Kinshasa. Njyewe mbona ntagiye najya muri ibyo bice bya kure, nkunda nshaka gukorera hari iwacu Nord Kivu. Mpita Nord igisirikare, nigira muri polisi ahantu bita Ikaru. None se Kongo birakora? Ushobora kugira umuntu, Kongo ni kabakaba. Ushobora kuva muri Wazalendo ukajya mu Bamayimayi, ukava mu Bamayimayi ukajya muri M23, ukava muri M23 ukigera muri FARDC. Kongo nabo bagira babara. N'abapfuye hari igihe babahemba batakibibuka. N'ubu nanjye amafaranga yanjye aracyasohoka. N'ubu aracyasohoka. Kandi nabi. Hari abandi bayafata. Hariya ni bari nose ko ntabwo bahembera kuri mashini, bo baragenda bakazana amafaranga mu mifuka bagapakira. Bahembera ku ikayi. Ku ikayi runaka. Bakabuta Perezida inzovu. Baba bafite, baba barabaze liste, baba bazifite, bakaza bagahamagara n'abapfuye n'abatorotse. Ubwo iyo bakubuze amafaranga harya nyine bakomanda. Uzajyane na Nzovu yo mujye kureba ko mugenda. Ntibamera nabi. Akumera Ni nabi. ukuvuga hariya bara niko babaye, babyita kabakaba. Nayaga. Iyo mbwiye nabi, iyo mbwiye Uzasubira nabi yaka. Yose wanjye uri komanda kompanyi wanjye, uri yose wanjye ukamara sira, mpita njya kwigira kwa Ntuza hariya nk'uko dukorana manipu, ukambwira nabi nkigira kwa Dr M, Nuko wambwira nabi nkigira ku gacano kariya. Hariya muri Kongo niko bakora, ntabwo igisirikare cyaho Muri ari deploying. Bari deploying. Deploying. Hariho igisirikare cyaho, ntabwo wava mu batayo yawe ngo ujye mu yindi Cyangwa batayo uve mu bataku gisirikare ujye mu gipolisi. Ntibishoboka. Ibyo byo ntibishoboka. Ntibibaho, ariko hariya bibaho rwose. Ariko bigiye kubwira ngo Nzovu yakozeho igikora defense. Oya. Ukoze iki? Yenda umusivili. Ndavuga ngo yatekeye abajandarume. Yewe, watekeye abajandarume. Urambeshye, urambeshye. Yatekeraga abajandarume. None se Nzovu, mwigeze mwumva umugabo bita Moses? Uramuzi? Emotion. Motion. Ntawe nzi ngewe. Wavuze ngo yanga Perezida Kagame. Ibaze. Ngewe ntawe nzi. Mubahezi. Wa wahoze amwambika, mwigeze no gufungira urumogi. Abahezi. Hano mu gihugu. Ariko umuntu watinyutse koko. Ubwo amaze guhaga. Amaze guhaha, uriya ni umurengwe. Zimwe Uriya ni na zimwe umurengwe. bambaye agatisheti kajya kumera nk'agakaroka kari mu karuka. Ni uwo nguwo kabisa. Aba mu kihe gihugu? Namubonye ari kubivuga. Ngo yanga Kagame Ariko si n'Inkotanyi. ubwo umuntu wanga Kagame n'Inkotanyi ari muri iki gihugu cy'u Rwanda, ku cyo muntu batamuta muri yombi kugira ngo bamufunge, Ubu bamuguhaye. ajya kuryozwa ibyo aba yavuze? Nzovu, bamuguhaye. Wamukorera iki? Sha, namukosora. Wamukosora ute? Ayo bamumworera, ababishinzwe barahari. Ababishinzwe ibyo ntabwo bitureba. Ababishinzwe barahari. Tujye twiganira dutebye ibyo ngibyo bya politike. Oya. Ntabwo ari ibyacu. Ntabwo ari ibyacu. Kandi Aho yakagira bireba. gutya agahita avuga kuri M23 yabo yataye. Ngewe ibya M23 ni ibyo hakurya iwacu muri Congo, nta kindi cyo mu Rwanda ngewe ngomba kuvuga, ariko ibyari hakurya niho mu rugo. Njye nari n'umusirikare wari hakurya, n'ubu mbarwa muri M23. Biriya rero Kandi ubu ugiye kubivugaho, wavuga. biriya kubivugaho n'uburyo mbivugaho, ngewe mba ndi ku ruhande rwanjye ku Kandi giti cyanjye. Kandi ubu ugiye wagarukayo bakwemerera. Politiki mvuga rero yariya ntayihuriye n'iy'u Rwanda. Kuko biratandukanye, wibeshyeho. Itandukanye. Hariya wibeshye wahageze. Ahubwo hari ibintu numvise ibya mama hasi, sinzi niba warabyumvise yaka. Mabuja Mutoni Mana Asiya yanjye. nanamushimira cyane. Gusa se nka Nijoro. Nijoro. Nijoro akamesaje, mabuja asante sana. Ushyikira amafaranga iyo utangura akanonsi kangewe yo nyafite dupfa icyo unyangira. Ese ko turi ku kazi, nidutahura kamwe? Si ibyo. Turi ku kazi. Ariko mabuja waracyagukunda. Aracyagukunda mama hasi kabisa, Imana imuhe umugisha, nawe ndamukunda uriya mubyeyi kabisa. Mabuja rwose. Uriya mubyeyi kabisa Abantu baramurenganyije. rero mwari muzi ngo Oya. mabuja Asiya ngo yanyweye ibiganza. Kirazira. None baracyansunikira agafanta ko banga te zara problème te. Yeah. Wowe nta mu diaspora ujya ugutama. Ku itariki 22 hari n'uzankubita desa 100, nkariha umugore nanjye nkagumana 100. Mbese yakarakintu uzamuguriramo? Nzamugura akabyeri neza, urumva nayamara ntamugura. Ikibazo cyawe, iyo yenda gushiramo uhita umuguramo utu Knowless tubiri, bikaba birarangiye. Oya, Yaka turakundana, namugurira, abakeneye n'ibyo 1000 nkabimuha. Ubwo n'ukuntu umwe iyo yakubiswe aguriza undi, yakamwanagira undi twakanguriza 5. Nanjye reka rero mbabwire, kubera ukuntu mbakunda mwebwe, wowe nujya ugira ikibazo, imirango urayifite, tujya tunavugana nawe Yaka. Amafaranga atarenze 5, bivugiye imbere y'Abanyarwanda, atarenze 5, ari munsi ya 5, uhita umbwira ati: "Umva, ngize ikibazo, binkorere." Imbeho imeze nabi. Ikibazo ugira ni inyota. Nta kunywa amabyeri uyu munsi. Ni icyayi, coffee. Wayaduhaye aka kanya tukanywa ka Ndaje tubivugane mu minota mikeya. Humura, reka ikiganiro kirangira, ntabwo bashaka ko twiteza abantu. Ninde ugira ikibazo cy'inyota? Gufasha Yaka. Ikibazo cy'inyota se, ese nta kindi kibazo umuntu yagira? Ikibazo cy'inyota nicyo kibazo kiri. Umuntu namubwiye. Uyu munsi ntitunywa amayoga. Ni agakawa. Tunywa agakawa. Agakawa. Sodoma hari agakawa, tugende tunywa agakawa. Oya, ikibazo cyawe ngo Sodoma, noneho Sodoma hari ahantu koko kari mu byaha. Inyota rero ni Ubu ugiye icyorezo. gukora ibyaha. Leta nshongo director. Ariko Nuko mvuze Sodoma ni ikibazo mu byaha. cy'inyota birakaze. Ahubwo Ikibazo ugira ni icy'inyota, inyota ni mbi wa muntu. Oya, wamubwiye se we na oya, kuva yavuka nta nyota uragira? N'ubu ndayifite. None se? Ariko yakamwangiye ikintu muziho, yaravuze ngo ntazanywa amazi, ngo azayanywa yagize ate? Yarohamye. Uretse wumve Kandi amazi ni ay'inka. Muri hoteli. Kandi twe ntabwo turi inka, sibyo? Twari dufite hoteli. Ejo ndara muri hoteli. Baduhaye na appartement hasi. Niho mugiye gutaha? Oya, twaramukatiwe wa mugabo. Kubera iki se? Ntabwo dushobora Kandi kuba muri ariya mazu kuko hariya ni Ntabwo mu ushobora kurya muri gipangu. ntabwo ushobora kurya mu nzu, ntabwo bibaho. Wanyamo. Ni paka ujye mu gihuru. Ariko twari tuba dushaka ahantu duhura n'abantu tukisanzura, tukajya gute hariya, hari icyo kunywa, hari piscine, koga, ugafurashinga, ukamya igitanda na toilette biregeranye. Ariko Turya direct. twamenyeye kunywa muri toilette zo hanze, ugasanga nabyo ni ibibazo. Twamenyeye gusangira n'indangamirwa, ariko ko hariya ni mu gipangu waraye. Ntabwo wazanamo Ariko indangamirwa. gukira ni byiza. Iyo Yari yabitwemereye uwo mubose, yatubwiye ati: Ariko mwarinyoye. "Niba mufite n'abagore mubahamagare rwose buri wese." Nari kuba mfite icyumba cyanjye njyenyine, nyakamwe afite icyumba, duhurira ku meza. Bose yari yadukunze cyane, wumve yuko twanatashye biramubabaza. Cyakora yadukandiye akanyenyeri ebana, ariko sigara babaye, aravuga ati: "Basi muzagaruke." Ejo tuzashaka inomero ziwe. Ndetse nanjye araziduha. Twumve ko azaba mu Rwanda. Mumusure. Nibura tujye Aba muri Maine, noneho aturanye na mabuja Mutoni Yasi. Uzabahuza. Aba muri Maine. Uzamubwira mu gusura. Muri Maine. Aba Muri muri Maine Maine. Se ni umurwa mukuru, ni Muri Maine. karitsiye. Muri Muri Maine, ni ahantu bita muri Maine, ariko Ariko se impamvu kuki bahita iba kuki muri bahita state. muri Maine, kandi ko ijambo Ni mu bita Bamene. Ni mu Bamene, haba n'abajura se muri Maine? Ni mu Bamene. Maine ni ahantu bitwa Maine, nk'uko wakumva i Nyamirambo cyangwa se Kigali City, ibintu nk'ibyo. Kigali City se, Kigali? Kigali si ikigoma. Ariko nzovu nsigaye numva basigaye banayishyira no mu Cyongereza, bakakwita ngo ni Mr Elephant. Mr. Elephant. Elephant nk'imijyi itanu yo muri Amerika uzi, Ni iyihe? uvuga uti: "Ndayizi", ni iyihe? Nzova arayikubwira. Ubwo ndabanza nkopere muri hariya Asiya, aba mu Bamene. Mu Bamene. Mu Bamene, nkubiteho Chicago. Ehe, Chicago Nkubite, Bulls. Chicago, Washington. Washington DC. Nkurikizeho Texas. Aha, Texas haraburi. Nkurikizeho handi ya Kamwana Yashaka kujya. Haba inzu Hagati. yiwe yamezemo ibitagangurirwa, bahita ngo ikiwe Kansas. Mu mama. Yivuze, ndayivuze rwose. Wibagiwe Misiga. Misigati ahubwo. Misigati. Misigaro. Misigari. Misigaro. Aho hose tugiye tuhafite abafana, turabafite rwose. Ese nk'abantu wasuhuza b'aba diaspora uzi, byibura batanu? Batanu? Mm. Ah, ndasuhuza Mugisha, ndasuhuza Uwa mbere. Ndasuhuza Asiya. Ndasuhuza. Asiye wayaka. Yego, nawe ndamusuhuza. Oya, ni uwayaka. Ndasuhuza. Nawe twese ni uwacu, twese ni uwacu. Ndasuhuza Olivia. Ni Olivia. Ndasuhuza undi mugabo, bamwita John. John, ndasuhuza ngo ni bane, undi wa gatanu ndasuhuza na mwene wawe Gatsiari. Nawe ndamusuhuza. Kizi. Ndasuhuza na wa mugabo unsumbaho gatoya, bamwita Rawi Nyamirambo, bari bamwita nde? Ni umudiaspora se? Ni mu diaspora, bamwita uriya nyine, uriya ukunda inkoko, amasamake. Gesikizo. Gasuku. Gasuku. Gasuku nawe ndamusuhuza nawe. Yabaye diaspora, yibereye Mongolia. Gasuku nawe ni umwana wo mu Gashyekero, avuka mu Gashyekero. Umwana w'Igikondo aho se nyirangira urabizi ko ndi umwana w'Igikondo. Muri bakavukire. Turi bakavukira Igikondo. Buriya Gasuka gusumbaho Ese gatoya. kutantuje, ntabwo ndi umudiaspora. Ariyo uri mu diaspora. From Kasasi. Nawe ndamusuhuza, ndasuhuza na Kamwana. Yihangane, iranzu ariko nutinda iranzu uzasanga noneho yaragiyemo ibikeri roro. N'ibinyugunyugu byose. Ese Nzovu, ikintu ukundira ya iyo umaze iminsi 3 utamubona ukumva uramukumbuye? Urumwe ya Kamwana, icyo mukundira hari byinshi duhuriyeho. Nk'ibihe? Duhuriye ku gacupa. Indangamirwa. Iyo yaretse inzoga nanjye nshobora kuzereka, duhuriye ku ndangamirwa. Oya, wahora abeshya, uyu munsi yanyweye Fanta, unyweye byeri. Ariko nanjye fata kare nazinyweye. Kwihangana byakunaniye. Byanze. Iyo twageze ahantu duhura n'umukire. Icyo tudahuriyeho, ya Kamwana akunda akaboga, akunda inyama, ibindi biryo byose yabireka. Uri kuri intare, jya uvuga kuri intare. Oya, umukire yavuze Forogoma. Umukire yavuze ati babashyireho icyo kurya. Isamaki yanjye nayo ndayipfunyika, arayizana. Nanayikubise muri envelope, ndayizana, nayiririye hano tugeze hano, kuko twari turi ahantu kuri hoteli, umukire avuga ati mufata ko kunywa, babashyiriyeho n'icyo kurya. Tunamusuhuze rwose. Uyu mukire wa Giriti. Ni Wa Giriti. Nyiri Giriti ararenze. Ndamukunda cyane. Ni Giriti. Ni umwana mwiza cyane. Ni umwana mwiza rwose, yatubwiye ati rwose ntimuzicwe n'icyaka. Gusa mwayimaze iriya poro. Icyakora uzi ko icyakora cyaho cyari gihagaze nka Umva, reka rero mbabwize ukuri, hari umumama wanjye witwa Mama Ishimwe, yazanye n'umugabo we ejo bundi, baragenda barayingurira. Njyewe nkireba naravuze ati aya aka ngaka aka ndakamara ni amasegonda 2, ariko nariye cya gihande kimwe cyo hejuru, nsigaje icyo munsi. Twebwe Nenda isamake guturika, nabwira ati mumbabarire, ibi bintu tubireke, tubivemo. Iriya babaga. Nibyo nari bikubwira, kuva abakire bararya, we kujya wigereranya n'abakire. Sha, Ni ukuvuga ngo twese turi abantu, yego twese turi abantu, ariko abakire, umukire aba ari umukire. Muntu wanjye, ntukigeranye n'umubosi. Ababosi barya neza, ababosi barya icyo bashaka because of money, kubera amafaranga. Ngo because of what? Amafaranga ni meza, yaka mu nzagutuka ngo uragapfa utabyaye. Yewe, mu izina rya Uragapfa Yesu. udakize, umurusha imbaraga uzamuhita umutera ingumi. Aho gupfa ntakize Uyikubite. Aho gupfa ntakize napfa nabyaye. Oya. Oya, nabyo si byiza. Ubu Nzovu Nuko nureba ubwo abivuze. yirirwa azerera. Ariko bya nibyo bya mbere by'amafaranga. Kubyara n'amafaranga. Nkabyara. Kubyara ukennye rero, abana bawe bakaba imbobo. Nanone ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza kabisa. Ubwo yaka akaba aragiye. Kubyara nibyo bya mbere. Imana rwose nzabyare rwose, amafaranga ni ibishakwa, ariko umwana ni uwa mbere. Uzi umuntu ufite amafaranga akaba nta mwana agira? Uzi agahinda aba afite, avuga iti ibi bintu biraribwa, byagakwiriye kuribwa n'abana nabyaye, ariko birimo kuribwa n'abandi. Hari umukire wa mbere hano mu Rwanda ufite amafaranga, nashatse kuvuga izina, afite amafaranga bye, ariko ngo nta mwana agira. Usibye nda Kandi wowe urabifite. Usibye ko hari abafite arera, ariko Arera. nta mwana agira, kandi ni umukire ufite N'undi amafaranga mu boss nzi bitakiza w'Ikageyo, ahantu twabaga, ni umukire pe, ariko ntabyara. Ariko ntabwo mbizi neza niba utabyara, ariko afite umugore mwiza pe baba, ariko amakuru mfite nta mwana afite, ntabyara. Erega Niyo makuru mfite. yaka Kuba yaka ukiri umusirikare muri Kongo, ukajya mu gipolisi, ukaza hano mu Rwanda, igihe wabomoreye nta nurakubeshyera umwana. Oya, nabibonye nimugoroba. Nzovu. Ibintu byose ni Reka bivuge, banze bivuge, banze bivuge. Yakora. Hari umuntu Mujye muri détail. Nta détail ndende njyamo. Ibirayi. Hari umuntu Ibijumba. uretse hari umuntu wamubeshyeye ko yakamuteye inda. Ahubwo ndabwira inshuti za Yaka mufite amafaranga hamwe baba bosi bacu, mufite amahe tubicara, muhembwa kuri makumyabiri na kangahe, mugerageze Yaka ari amafaranga tuyamushakire, azapimishe ADN, ni ADN. ADN. Kuko nidusanga DNA. nidusanga uriya mwana ari uwacu sha. Ntari. Ntari. Nawe nusanga ari uwawe. None se Yaka. Yaka, Mwemereye ubwo imyenda kubeshyera nta y'umwana. kuntu wabigenza. Ibi. Oya, kubonana twarabonanye pe, ariko gusa uyu mwana simuhakana, gusa nisanga Umwana ari ni uwanjye. umugisha, Yaka. Ahubwo nzabibwirwa n'iki ko ayo mafaranga nazayabona yo gupimisha ko ari menshi? Ese nukora uzaterateranya? Tuzaterateranya. Ariko ADN ngo Nawe babyumva. ngo ni 500,000. Tugiye guterateranyiriza Yakamwana, agenda akoresha DNA amenye niba umwana None ari se uwe. wabibwiye mama se wabibwiye mama? Banavuganye, Yamuhaye yanyohereje n'amafaranga. ibyo biceri bari kumwe na turi kumwe mu Gisaswa banavuganye. Mu Gisaswa kwemwe? Nuko bimeze rwose. Ubu noneho murabana? Oya, ntabwo tubana. Hari ukuntu ngerayo sometime nenge, kuko urabona umuntu ugufitiye umwana nk'ukuntu uba wabonye uduceri, nubwo wenda narabasiri ubushinyiki cyangwa simba. Yewe, nzi ko kuva Yaka bamurasa akaguru hafi y'impyiko, nzi ko buriya atazabyara, asigaye afite Imana ihabwa icyubahiro. Ese Nzovu, umuntu dusoza, nk'uko Yaka yateye, akaba akijyayo kureba umugore nyine, kureba uko yigenza, mu Kinyarwanda babyita ngo iki? Bomora umugore ugutwite. Babyita, harimo ababyita gukurakuza. Gukurakuza nabyo ni byiza, kuko iyo umugore atwite ugakurakuza, hari icyo bimarira umugore mu Bituma kubyara umwana asa neza. nabi. Byita gukurakuza, ntabwo Kandi bakomeje détails zo gusobanura. Nanababwire, umugore iyo atwite uri umugabo we ugasa nk'umwegera, akana gatera imigeri ukumva. Kakajya kagira gutya Kandi Nzovu, ukumva. Yaka, ubu Nzovu kuva atangiye kubomora hanze, ntaho urumva mvuga ngo yateye inda? Sha, ntawe ndumva barabivuga kabisa. Kandi Ntawe ndumva gusa Nzovu afite abana, afite umuntu ufite abana bane. Ngo ntiyarwara Ndumva sida. rwose. Ahora agushinza kurwara sida ahubwo. Ngo we ngo haba sida ngo ntajya ahageza da, yaba sida ngo ntahageza, niko ajya yivugisha. Ngo ntiyafungwa, ejo bundi baradufunganye, ngo ntiyarwara, ngo afite amaraso ya O, Biriya ni ibyo- ngo ni niyo ibyo mpamvu gufunga. utafite. Ntabwo dufungwa cyane. Arafunzwe. Baraye muri salle. None se iyo waraye mukambara ipingu ntabwo uba wafunzwe? Nubwo wafungwa amasaha 2 uba wafunzwe. Ariko Niba Yaka, baradufunze 24. Nzovu si inshuti Gufungwa ni yawe? ugufunga. Nzovu si inshuti yawe? Kiriya kihebe cyo wa mugani we kizamwica. Sinzongera kubyivangamo. Aba bantu barakundana, dore umupira we niwe yambaye akimara gufungura. Yawunguriye se. Uyu ni wa mama kwica. Mama. Aba bantu ahubwo wivanze mu byabo waba ebana ugiye kubasura. Kwa Nyirabitanga yaramwishe. Yaramuhitanye, wabonye ukuntu nitambika. Uritambika. Sinzongera kwitambika ebana, aba bantu bafitanye urukundo rudasanzwe. Reka dusoze. Yaka, maze umva Yaka, hari ya ndirimbo wigeze kundirimbira, ndavuga ngo tuzayikora, indirimbo ngo niba ari y'Imana, niba ari ikigeragezo ngo bazakizamukana, ngo ntabwo ndi kwibuka neza. Akaririmba indirimbo Ariko Yaka afite Hari indirimbo indirimbo. wigeze gukora na Afite cya gihe indirimbo. kera. Afite indirimbo yo ndayizi. Yibuke neza. Njye mfite indirimbo, akarimbo kagufi bita Gatarina. Gatarina, katuririmbire ushaka ko tuzahita tugakora, ariko Ntabwo nashobora kukaririmba. Kubitaho akantu Gafite gatoya. beat ya danger. Akantu gatoya. Ngashobora kabisa. Akantu gato cyane. Katarina bébé, sukari ngana lingakayo. Katarina mukobwa mwiza, my tomato. Beat Katarina ye. Katarina, walayi bilayi, Yaka mwana. None se Nzovu, hari akaririmbo ka karahanyuze dusoza, nawe ukunda kuririmba ngo ka kera? Ka kera. Uturirimbo twa kera ukunda kuririmba, hari ako bita ngo ni Hari kariya bavuga ngo ubuntu bugira gatatu, nkubitwa mvuye mu kabari, nasangiye na benshi simbona untabara. Nawe Nagera kanagutabaza. muri bare disiwe nasengera bukira mama. Simbona ndi umusinzi. Mama tarara ta. Amafaranga yanjye disiwe namara kuyatsemba disiwe simbona. Merekeza. Turabashimiye, Dr. Mama we.